Ntunabike, ndi muzima. Tugiye mu mwemeye ukajyamo. Nagira ngo tudatahira aho ngaho. Dayo tutatahana. Uri kumva bya bindi bwabikore. Nuko biza. Ukuriza biba byaje. Tutabika shaka tudatahira aho ngaho. Ariko mu madeni y'imyaka iyo wifashishije. Iya. Reka uvuye. Avuyemo adasanjije itaka kugira ngo umurima uzabe uryoshye. Yagishyize hano. Narabizi ko aka karima k'igikoni kazaza. Ikindi iki kirungo sha icyo cyazamuka. Hakuvamo barakuvuna amaguru. Iyo wavuye mu nzu ukabikatira inyuma wo. Ngaho. Ntabwo inyuma byakunda. Muri kwa neza aragukunda uzi ko agiye kukwishyurira we. Bitewe n'ukuntu mwayikasa. Witonde Mugwaneza aragukunda. Nihajyamo igitaka biraba ari uburyohe. Hinga metere. Ni meteresi. Na mesi cyane ako mesi ya nako. Yaje gucamo n'imeteresi. Mbonye bamije cyo gusa. Ndabaza bati nta gikoma kiri mu. Ikintu bamuhaye ni uko yambaye ikabutura yonyine. Hinga. Mbere kuwa mbere azaze yambaye. Ndarya se pasi. Kandi wariye. Wese sinongera. None se ndanywa we. None ngira umudu. Hano mbaze niguze hano. Niho mbona aho icyaha kiri. Ese nkashyira ko ari byiza. Njya mbona nyihazamuka ndeba. Pe. Mama Denise, amakuru. Ko watinze kuza mu nama. Aka ni ko. Muragoye ubu tuba twongeye nka 18. Kuri kamera. Akomeye niho hava amakoma. Ayo mata y'igikoma ndavambiwe ngo ndahava. Ufite ishati y'umweru. Ishati y'umweru. Uriya ni umukara kari ubururu kandi tukura Ese ubundi wacecetse undi uraha. cyangwa umukara. Nta ipantaro nuyibura uze ngutize isuku. Barambwira ndayifite. Ipantaro y'umukara urayifite. Niba yatangiye kumbonera kuko ari mu bantu. Iyo kuvuga uri wenyine bwore. Nitura nzigiye nyine. Ndakuriza. Ubure. Uretse mbanze ni. Bakujye. Pe. Niba yahinze ibiti. Niba wahinze iki? Ubu iki cyose wakina. Wakora. Ariko ubunebwe bwawe ni umunsi. Amazu y'inka. Bagize igitaka wagira ngo cyavuye muri VI. Mwakibonye ariko. Ndacyavuye. Muri VIP. Muri VIP. Mabuja. Iki. Mama ukunda ibyiza ukene. Ndamaze we. Ndakenye. Ndakenye. Sinzongeye kumva uyakumbezo rero. Ntazakwaka indezo. Uri bujye. Hanyuma ko nyine uba uzi ko nyikura he? Ugurisha iyo pantaro bakunde bayibona. Ngende nambaye ubusa. Nushaka ubunuzi. Uzamuzane kwa meterese birwaze. Metero se niwe wamubyaye. Si mwirerero se hano? Hano si mwirerero se? Hari amata, hari igikoma, hari ibiryo. Ndakwiyamye ntuzaze kukumbaza ikintu. Kandi hano ni muri leta ni ubuntu. Nta kintu bazanyishyuza. Wakwishyuza iki se wowe udatanga indezo? Niba atanga indezo ubundi bivuga. Amaherezo Vise yikata irangire. Uzishyiremo kandi wana ko bazakurerera batari. Shana akambere kukarera kakunaniye. Ndareba iki se kandi umva sotoma ziba zihari hano. Ubwo se hari indezo utanga. Naba nanga iki se nyine kandi mbabwira. Kandi leta yabirangiye. Ntabwo ibyo uvuga ntabwo ubizi wowe. Ntabwo uzi leta y'ubu. Nari narakubabariye none uramenyera. Ibidukorera abazungu wowe. Wowe ubinyibukije. Ubu se ubu burimo gikoni ubwo ninjye uzaburya se? None se ni. Umuhungu wanjye. Urayonda yawe ujya. Oya ni abana ba meya. Abana banjye. Njyewe meya. Komera. Ngwino uhinga igitaka komeza kugira ngo ngaho. Ni ukuri ni ukuri. Iyo wari ufite se yashize. Washize yabaye ifunze. Imikira. Azamenya ibyo Yabaye azamenya iby'umwana ifu. wacu, amenye n'iby'abasuka. Bizavamo.